Ziba Mr. Joinder mumeze mute mu makuru tugiye kubagezaho ntabwo ari njye nyine ndi kumwe na mugenzi wanjye uri ku murongo wa telefone ndetse akaba akurikirana ku mirwano iri kubera ku butaka bwa Congo ndetse uyu munsi nkaba nifuje ko yabagezaho ibiganiro byiza cyane by'ukuntu FRDC na M23 bameranye bwana munyamakuru uratwumva ku murongo wa telefone ndakumva neza bwana munyamakuru wiriwe neza niriwe neza hano rwose mu Rwanda rwose nta kibazo dufite mwebwe mumeze mute yego murakoze cyane mwese bakunzi bakadasohoka abantu sa Joinder TV nitwa Emmanuel Musabyimana umunyamakuru w'isano ryacu ndetse n'isimbi ryacu akakanya nifuje kubagezaho amakuru akomeye cyane arimo kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Aka kanya tuvugana abarwanyi ba M23 bamaze gufata ibice bikomeye cyane byo muri Kivu y'Amajyepfo ni mu mirwano ikomeye cyane yabahuje n'abarwanyi ba M23 ni mirwano ikomeye cyane yahuje abarwanyi ba M23 ndetse n'igisirikare cya Leta ya Congo FARDC mu bice bya Kivu y'Amajyepfo ariko kandi muri teritwari ya Karehe muri Kivu y'Amajyepfo. Aka kanya tuvugana amakuru arimo gutangazwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye bifite imboni zabyo ku butaka bwa Congo nuko igice bita Kaburi Kamatanda Karingo Kubiko ahangaha hamaze gufatwa n'abarwanyi ba M23 ariko kandi imirwano ikomeye cyane irimo kubera mu bice bya Rwindi Gikuku ndetse na Kibirizi. Aka kanya turimo kuvugana guhera mu masaha y'igitondo isibaniro ry'imirwano ryiriwe riba hagati y'abarwanyi ba M23 aka kanya yaba M23 ndetse na FRDC aka kanya nta muntu wari wasi Burundi ariko kandi nk'uko mubizi Kibirizi iri mu maboko ya M23 Rwindi iri mu maboko ya M23 Gikuku iri mu maboko ya M23 andi makuru aravuga ko ibyo FARDC imaze iminsi itangaza ivuga ko hari bike yigaruriye ya harimo Bihambwe igice bita Bihambwe igice bita Matisidone igice bita Gashibiri igice bita Sake igice bita Mushaki ibi bice byose biri mu maboko ya M23 bigendanye n'uko yaba FARDC kirimo kurunda abasirikare mu bice bya Nyabyondo Rwashi ariko kandi ikoresheje icyo bita rekubuteri cyangwa se akajugujugu. Aka kanya rero icyo twavuga ni uko ibyo FARDC imaze iminsi itangaza ivuga ko yigaruriye Mushaki Gashebeli Bihambwe Matisi Zone ahingiri ari ukubeshya bitewe n'uko nabo babuze inzira bacishamo abasirikare babo bajyana hano za Nyabyondo bwana munyamakuru. Urakoze cyane bwana munyamakuru Musabyimana Emmanuel. Ubwo twifuje kuba watuganiriza kuri Mr. Joinder nagiye ku kinyamakuru cya isano ryacu ndetse numva ni ikiganiro cyiza cyane ku bw'amahirwe twagutumiye ubasha kuba wakwemera none nka cya kiganiro wakoze ku byerekeranye n'uriya mutekano wa hariya hakujya mu gihugu cya Congo biri kugenda bigendamo buke kandi FARDC biri kubeshya ko yabashije kuba yakwigarurira uduce twose ndetse nka teritwari y'Imasisi ikaba yaje gutangaza ko yaraje kugera mu maboko yayo byaba ari byo cyane ngo byaba ari byo ntabwo ibyo ngibyo ari ukuri ahubwo ikindi kintu mugomba kumenya ni uko ahitwa Gasovu ndetse n'ahitwa Numbi ahangaha uzi imirambo myinshi cyane ya FARDC bitewe n'uko M23 General Sultani Makenga ari kumwe na General Kene Rugamuhozi ibi bintu urabivugaho iki ese baba bafite gahunda ni iki bagiye gukemura hagati yabo ibi benshi si bari kuvuga bati Jeune Muhozi na Jeune Mubaraka Muganga
bagane ku kibazo cya Kongo bafatiye imyanzuro ikakaye iki gihugu cya Kongo niki ubivugaho ese imyanzuro yavuyemo ni iyihe nyuma kutugaruka ku ntambara mbere yuko dusoza urakoze cyane rwose kugeza kuri izi saha nuko umutwe wa M23 wabashije kuba wakwifatanya n'igisirikare cya UPDF iyo mvuga UPDF imbavuga igisirikare cya Uganda cyakomeje kugenda kirwanya akarengane kari gukorerwa abasanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda mu buryo butari bwiza cyane ndetse mu nzira zitari nziza cyane aho babanje kujya bibana muri za teritwari z'Imasisi ndetse na za teritwari ya Rutsuru mu 23 izo guca gasuzuguriza kuvuga ko ibi bintu giye kubigwanya mu gihe kitarenze icyumweru koko kandi ibyo biyemeje bahise babigeraho mu buryo bwihuse cyane ndetse aho batangiye kujya no muri Kivu y'Amajyepfo muri Ikarehe teritwari ya Karehe ibi bintu rero ngiye cyo nabivugaho nuko M23 ikomeje kugenda isapotingwa mu buryo bukomeye cyane mu nzira zikomeye cyane hanyuma ibivugwa ko perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi yaba yamaze kugira icyo avuga ku biri kuvuga ko bamwe mu bayobozi batandukanye ba M23 batangiye kwiga imigambi yo guhanura indege zo mu bwoko bwa SUK-25 ndetse bikavugwa ko ngo perezida Ndayishimiye yaguze indege benshi bakavuga ati iyo ndege yaguze mu mafaranga yahawe na perezida Tshisekedi ibintu bivuga bike urakoze cyane rwose buriya ntabwo ari ugupfa gufata ingabo ukazijyana mu bindi bihugu nta kintu babanjije kuba baravuganye njyewe ndizera ko iriya ndege yaguzwe mu mafaranga yo muri Congo bitewe n'uko bagiye hoherezwayo ingabo zimwe na zimwe zitandukanye ndetse mu bihugu twavuga ko byatanze umusaruro kuri perezida Tshisekedi n'igihugu cya Burundi cyagiye gikora amateka ndengakamere ndetse iyicarubozo ndetse n'abandi bari gukora urugomo rutari rwiza cyane yego hanyuma ivuga ko ingabo za M23 zikomeje kwigara uduce mu mirwano ikomeje kubera ku butaka bwa Kongo ibyo bintu bivuga wiki urakoze cyane rwose ngiyewe icyo nabivugaho nuko kugeza kuri izi saha ibintu bikomeje kugenda biba gaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba kugezana n'izi saha buri muturage wese usanzwe avuga ururimi rw'ikinyarwanda ko yabashije kuba yahabwa akato n'igisirikare cya FRDC ariko ibi ngibi bikaba byaraje gukemuka kuri M23 ngego hanyuma imirwano kakanyiherereye uko bivugwa ko ngo imirwano noneho yarushije kuba mibi aho M23 kwigara uduce dutandukanye two muri ya Flavor du Congo uyu mutwe akaba ari wa Colonel Nanga ndetse aho waje kwiyemeza ko ugiye kwifatanya na Perezida Tshisekedi Tshilombo bwana munyamakuru reka mbanze kuba nakubwira ko uyu mutwe wa M23 ni wigeze urwanirira ubugome warwaniriye ubwitange ndetse no kurwanya ihohoterwa riri gukorerwa mu baturage aho umwana ari kwicwa ndetse akanafatwa no ku ngufu ndetse n'abagore b'abagabo babo bakafatwa ku ngufu ndetse n'abagabo nabo bakaba bari gukubitwa bimwe birenze ukwemera rero ibyo ngibyo iryo shyaka rya Alliance Fleuve du Congo bakaba rikaba rishaka kwifatanya n'umutwe wa M bagaca agahigo bwana munyamakuru hanyuma Mr. Joinda usobanura ute kuba M23 bivugwa ko igiye kwinjira mu mujyi wa Goma ngo gufata umujyi wa Goma dore ko banavuga ko haradatinya kuvuga ko bagiye gukora igihugu cyabo kigenga kandi Colonel Nanga avuga ko yifuza gukora ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi Tshilombo ngo dore ko yanze kubanisha abanyekongo ku buryo budasubirwaho ubisobanura ute kuba Alliance Fleuve Congo yagize imbaraga ifatanyije na M23 bishoboka kuko bashobora gufata uriya mujyi wa Goma ni ibintu bishoboka cyane ni n'ibintu rwose utapfa no gushidikanya wo wibaze ko kandi unatekereze ko umutwe wa M23 warwanaga utarabona abafatanyabikorwa ariko kugeza kuri iri saha umutwe wa M23 usigaye urabonye abafatanyabikorwa benshi cyane yaba Alliance Fleuve du Congo yaba n'umutwe wa M23 ndetse ni n'uriya mugabo Moise Katumbi ndizera ko kumuzi
none Moyize Katumbi ni umugabo ukunzwe, ni umuntu ukunda gusenga, ni umuntu uzwi n'abantu benshi cyane muzi ko bari bagiye kumutera muri za mweso, bavuga ko bagomba kumuvana ku isi, ari nabwo baje gukoresha ikigo cy'ubutasi bita Aneri, ndetse cya kigo akaba ari cy'ubutasi bwa Congo, ariko abaturage baza kuvuga ko baza gutanga gasopo bivuye inyuma, baravuga ati mwishe beshi, ariko uyu nguyu we umunsi azagira icyaba tuzigaragambya, ndetse tube twaca agasuzuguro kuri ubwo butegetsi bwanyu bw'igihimane kitari cyiza cyane. Nanone reka tubashe kuba twagana, twari tumaze kuvuga Alliance Fleuve du Congo, tumaze kuvuga Moïse Katumbi, tumaze kuvuga n'umutwe wa biteguye guca agasuzuguro k'ubutegetsi burangajwe imbere na Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Bikavugwa ko rero abarwanyi b'uyu mutwe twaje intwaro wa M23 bagomba gukorera bwabaga kugira ngo batabare ubuzima bw'amwe mu baturage bari hano kuri ubutaka, ndetse bikaza kuvuga ko abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa M23 biteguye kurwanira abaturage, biteguye gukorera bwabaga kugira ngo umuturage wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda agire ubuzima bwiza. Dore ko magingo ya byagiye binavugwa ko abakurikirana intambara ku butaka bwa Congo bagiye bagaragaza ubuzima butari bwiza bahura nabwo bitewe n'ibitero Perezida Félix Antoine Tshisekedi yagiye abagabaho, ndetse no kubangamira ikiremwa muntu muri rusange, aho magingo amwe mu bitangazamakuru bitandukanye byandika bivuga byemeza ko umutekano hano ku butaka bwa Congo ukomeje kuba mubi, ndetse hari n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye byagiye bigaruka ku nkuru z'urudaca zikomeza kugenda zivugwa hano ku butaka bwa Congo, bakavuga ko rero niba Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Félix Antoine Tshisekedi ashobora gufata abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda akabahindura nk'abantu badafite ubuzima, akabahindurira ubuzima akabugira bubi aho kubugira bwiza, byatumye abakurikirana intambara zira ku butaka bwa Congo babiyoroka bavuga ko ubutegetsi bubangajwe imbere na Tshisekedi bukwiye guhabwa ibihano, ndetse no kuba baha isomo abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubu ngubu rero hari amakuru avuga ko abarwanyi ba M23 biteguye guca agasuzuguro ku butegetsi bwa Congo bwana inyamakuru. Urakoze cyane. Tukinyarukira kuri uyu mutwe wa Alliance Fleuve du Congo, uyu nguyu akaba ari umutwe wa Colonel Nanga, ubwo M23 yabashaga kuba yarwana yonyine, ariko ikaba yarabonye umufatanyabikorwa waje atunguranye, ndetse kugeza na n'izi saha abo bari bamaze kugenda bavuga ko none ugiye gutsinda urugamba, hari aho byageze bakajya batsinda, none kugeza kuri izi saha bakomeje kugenda batsindwa. Ibi bintu byabishaka kugaragaza iyi shusho, ndetse aho Perezida Tshisekedi haje kugaragara ko ashaka gushoramo amafaranga akomeye cyane kugira ngo uyu mutwe ubashe kurindimuka. Tugahita tunyarukira kuri uyu mutwe wa Ota Black. Uyu mutwe tuzi yuko kwa ari umutwe ugwanira hejuru muke cyangwa se mu gace kananiranye ko badashoboye imisozi yo kwirukanka. Kuri weho urabona uru rugamba bizagenda bite? Ngewe ikintu nabivugaho nuko abarwanyi b'umutwe witwaje intwaro wa M23 bagaragaje imbaraga, ndetse bagaragaza ko biteguye gukora ubwabo kugira ngo batabare abaturage, ariyo mpamvu zimwe mu mbaraga bakoresha zirimo kuba abaturage bose bafata ibyemezo byo guca agasuzuguro k'ubutegetsi bwa Congo. Hari n'inkuru zagiye zinavugwa na bimwe mu bitangazamakuru bitandukanye byandika bivuga byemeza ko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi